Aha ya mbwa ngo ni Zebideyo, nteka ibiryo, yataye umugore ije kunshura yo gahambira. Mwana we, muri se cyajyaga hehe? Buriya ko umuntu ufite umugore yigira imbwa bene aka kagenera karitasi, mwana yanjye we. Ntabwo numva ubyutse witotomba, man. Petit frère, bimeze bite? Ariko ndabona uri no kwitera icyango, ugiye se? Hasigara apfuye ubwo buraje, uraburudutse, uvuye ku mugore uje kundirira ibiryo nirira. Ubu se inzara ntigiye kunyica ko n'urwo ruda rwawe? Nimba wumva inzara ikwishe, va nkurikira uze tujyane. Tujyane se hehe? Aho tujya, ariko ubundi wacaye, ubundi nka ubu ngo uri gukaraba wishyira ku cyango, ariko ntabwo biri no kuvamo. Umva, njyewe iyo nkurebye mba numva nanakwasa n'itafari. Koko si ikibazo ni Inzara ntabwo igiye wabishobora. kunyica. Man, byaguhenda, byanakuvuna. Ariko ubundi njye hari ikintu kijya kinyobera. Uriya mugore nta nubwo wamurongora, niwe wakurongoye. Ni Kasiperi. ukuri use Ako arayifite se? Wamvuye imbere. Nyamara reka nkwereke. Wamvuye Reka imbere. nkwereke. Reka Sinshaka no kukureba noneho. Bamurabure kandi wasanga uniteye umwaka uriya mbe nicomokesha urimo uramvangira wowe. Zebeda, hagarara, hagarara. Aza usigaye uri umupolisi ko numva ngo nimpagarara aho ngaho. Bogisa yanjye. Bogisa yawe si ubu hano. Oya, bogisa yanjye, bogisa yanjye, bogisa, oya, bogisa yanjye, bogisa, oya, kura. Barabyibagiwe ryoheza wakintu. Oya, mpa bogisa yanjye. Genda gutsindira umunga. Oya, bogisa yanjye. Bogisa wenda gutsindira umungaze wineza. Nyuma yo kunyicisha inzara. Wicisha inzara. N'urwo ruda rwawe rwakunaniye. Reka basi. Wananiwe n'umugore, umva, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Reka nyirya rimwe Ndakwiyamye, ku ndakwiyamye, munsi. ndakwiyamye. Reka nyirya rimwe ku Bogisa yanjye. Reka nyirya rimwe ku munsi. Nyine mpa bogisa yanjye nyine. Bogisa yawe, Oya. bogisa. Ntabwo wacika na bogisa oya, ntabwo nabyemera, ariko mwana. Uretse nza ubundi umbaza bogisa uretse. Nyine si yanjye Ubundi se? ukureba. Oya, ndakwiyamye, ariko mpa bogisa yanjye, ariko oya, ntabwo ncika, ntabwo ncika. Reka none ibirenga rero ibeshye. Mpa bogisa yanjye rero. Kuramo bogisa yanjye. Wewe kiri banga. We nyaruda, kuramo bogisa yanjye. Ese mwaba habaye iki ku rugo mwaruteruye koko? Mama, mwiriwe. Mwiriwe. Zutema. Mumeze mute? Ma bogisa yanjye. Bogisa yawe? Bogisa yanjye. Ariko bogisa yawe ni uwahe? Bogisa uramuzi? Ma bogisa yanjye. Bogisa uramuzi? Ibyo ikibazo cy'ufite ni icya bogisa koko? Bogisa yanjye, donde. Oya, umva rata, bogisa, umuntu witwa bogisa ari uwuzi? Mva nkubwire. Ma ntuyizi. Uretse, ariko arayizi. Mama, umva nkubaze, uko ubona iki gitenge ubu ku isi niwo cyambaye wenyine? Ntabwo ari njye cyambaye njyenyine, ariko buriya narababyaye, mwese muri abana banjye, kwambara ibisa ntacyo bitwaye. Nimushaka muzambye no mu isoko njye kubagurira izisa, mujye mwambara ibisa byose. Ariko byose byazane. Ma na bya biryo yabiriye, inzara irenda kunyica. Ariko rubyo, ibiryo byarabuze muri uru rugo? Ibiryo ntibyuzuye inzu? Abandi nduhira ni bande? Iyo ujya guteka ibindi biryo mukarya, ubu ndirirwa ntariye ma buri munsi koko? Nzagukorera iki? Ibiryo nibyo byabuze mu rugo rwanjye koko? Sibyo nakubwira. Urugo rwanjye rurashonje koko? Sibyo nakubwira. Ubu se nariye, inzara ntiyanyishe? Ariko wowe nkubwire, wataye urugo uta umugore. Burya nubwo umugore wawe mwita nyirashyano, aho ufite ikibazo. Ariko Umuntu w'umugabo arahukana. Umva, wananiwe n'umugore. Narumiwe rwose. Inda yawe hari ikindi. Ese mwiriwe? Mwiriwe. Aha, muraho mukecuru. Urugo wari warucitsemo, harya hano uzanye muri urugo ufite ikihe kibazo? Nje gutwara umugabo wanjye. Yego ko mama, rero umugabo wawe, umugabo wawe se mwamubonye akuze? Umukecuru, umugabo araza akamara icyumweru cyose ari hano mu nzu, nawe kumubwira ngo taha ujye mu rugo. Umukecuru ni nyoko. Umukecuru ni mama. Ni nyoko nyine. Ndaje nkwereke ko nawe umukecuru. Ntabwo ndi Ntwara umugabo wanjye. Ntabwo ndi umukecuru, umukecuru ni nyoko. Ngiye kumujyana. Umujyana? Ngiye kumujyana mukecuru, cyangwa mukurikira agera aragukorera byasuka nimubona njye ntayikwita. Yego ko mana yanjye, ayinkorera se asimbura se? Umugabo utegekwa na nyina. Ariko ubundi wumva mu byizemo ni ubu hasi ndafashe. Nyirashyano se ndapfa. Nta soni. Cyangwa kitaza kugukiza ngo kirya kirya. Iwe y'umugabo caho. Mwana wa bebe, niba mwebwe Murekera, murekera. Wajyanye iki? Ubundi wajyanye iki? Jyana iki? Jyana iki ngiki nicyo kinshaka. Oya, bogisa yanjye, bogisa yanjye, oya, bogisa yanjye. Bogisa byarangiye. Bogisa yanjye, bogisa yanjye.